Ngaho rero yibanze, nabonye hari n'iyo wumvisha amaso, yego. Iyo kubera ko naje nyikoreye, nyikwikorereye kwanga wigata ku mutwe, nagushimire ko urugata warushyize mu ruhamo, bisobanura ko ndi inshuti. Nayumvishe. Utambwira byinshi ukanyanzura, nyongere usomeho. Ikirutse nongere nsome. Nyongere usomeho mbona icyo mbwira abantu. Ndora itakwitaba, ubu ntibashyizemo amahagiro. Oya. Umva wanzoga we, baragusutse uranyura, musomyeho nanjye uranyura. Kundira unyure databuja, nanjye mbona aho munyura muganirira nayakuyemo, nayakuyemo databuja. Rero iyi nzoga ubanje imitungo, indi irangwa amahoro, wakuragamo ibyo washyizemo. Niko byagendaga, niko yavugaga, gutura wakuragamo ibyo washyizemo. Yewe nanjye henga ngerageze wa nzoga we. Rero wakwikoreye simuzi inzu wiyinzaniye, ukunde gusomura inzoga nkaba umwenzi. Ari icyagutongereye, icyagushyizemo cyangwa cyashyizwemo n'uwagukuye ikoko, nanjye mukunda itapfura inzoga nkaba umungu. Harimo umukunda. Reba twa Kandi nanone henga nze nkubwire ibyayo, kubimva no kwitonda. Wibanze yumve, ahubwo databuja kugira ngo ushwekere, ndabona kageze mu ndiba. Wabibonye ko karyoshye. Reka mushwekere rwose. Hanyuma Umva, icyo ushaka aho urakibona. Uko kunyura nanjye ndanezerwa mutware. Maze rero Yego. Kararyoshye. Kararyoshye, nuko nuko. Ukomeze wenge utyo, nanjye nzajya nkunywera. Ntiwumva se ese? Nshimiriye databuja. Noneho rero Yego mutware. Iyi ngiyi yaba ivuye ku muvure w'indembere cyangwa indoha, yaba ivuye mu cyuzuzo cyangwa icyuzurira, niba ari rutuma indiba se, ukomereze ahangaha dushinga ibiganza byanyu. Murakoze, turashimye. Kandi shingiye nkubwira yuko usubira hariya, iriya ntebe yawe ni imvunwa, uhindura uti noneho uganira ijambo ryawe neza. Nuko nuko mubyeyi, nzabwira benshi. Cyangwa se nanjye njyenyine, wenda hari abagira akageso nk'akabiri.